Saa sita n'ibiro mirongo ine n'itanu turasuhuje mwese abateze amatwi Radio Rwanda umwanya w'amakuru yo kuri aya manywa amakuru tuza kubabwiramo mu ngingo z'ingenzi ko nyuma y'amabwiriza mashya yo kwirinda COVID-19 aheruka gushyirwaho tariki 14 z'ukwezi gushize kuri iki cyumweru rero muri aya makuru turaza gukurikirana uko aya mabwiriza ari gukurikizwa mu nsengero hirya no hino naho mu buhinzi hirya no hino mu gihugu hari abaturage bagaragaza ko bahangayikishijwe cyane no kuba hari ubwoko bw'imbuto bahabwa maze bagatera nk'ibigori bagategereza ariko ntibiheke ngo ni nako bimeze kandi ku zindi mbuto zitandukanye ziribwa zirimo na za watermelon nti kibazo tugarukaho muri aya makuru turaza kwerekereza kandi mu murenge wa Nyabirasi aho mu mwaka ushize uyu mwaka w'ihumbi umwaka w'ihumbi 2020 ushize barabashije guhabwa amashanyarazi ku nshuro ya mbere bakavuga ko uyu nguyu w'ihumbi 2021 batangiranye icyizere gihagije cyo kubyaza aya mashanyarazi umusaruro byihimbira imirimo turaza gusoza aya makuru noneho tugaruka ku butumwa butandukanye bw'abakuru b'ibihugu n'abandi bayobozi hirya no hino mwisi ubutumwa butangira umwaka w'ibihumbi 2021 aya makuru hamwe n'andi turaza kuyarambura mu kanya tumaze kugeraho tubikesha demokrasi ibereye u Rwanda ifasha abanyarwanda gukemura ibibazo bibugarije ubuyobozi bwiza rero bwitorewe n'abaturage bukabishingiro rya byose ibakaba ari byo bitera ishema ndetse bikaba n'inshingano z'umunyarwanda uwo ari we wese kugira uruhare mu miyoborere y'igihugu yitorera abayobozi kandi agafatanya nabo mu byubaka u Rwanda ni muri urwo rwego komisiyo y'amatora mu Rwanda ishishikariza abanyarwanda bose kwitegura amatora y'inzego z'ibanze ateganyijwe mu kwezi kwa kabiri n'ukwa gatatu 2021 Inzego zizatorwa akaba ari zigiye gusoza manda yazo y'imyaka itanu zirimo komite nyobozi z'imidugudu inama njyanama z'utugari iz'imirenge iz'uturere ndetse na komite nyobozi z'uturere hari kandi na komite nyobozi y'inama y'igihugu y'abagore iy'urubyiruko n'iy'abafite ubumuga ku nzego zose nimuze rero twitorere abandi bayobozi bazatuyobora mu nzego z'ibanze mu myaka itanu iri imbere erega bizadutera ishema nitwitorera abayobozi b'inyangamugayo bakwiye kuko bizashimangira imiyoborere myiza mu gihugu cyacu ndetse ni makazi umuco wa demokarasi ubutumwa nubwa komisiyo y'igihugu y'amatora tanga ibitekerezo muri aya makuru ku butumwa bugufi SMS andika Rwanda usiga umwanya wandika ubutumwa ubwohereze kuri 5574 ejo ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa mbere muri uyu mwaka utangiye w'ibihumbi 2021 n'abantu 107 bose banduye bagaragaweho n'ubwandu bwa coronavirus ubwandu usanga bukomeza kuzamuka nyuma rero y'amabwiriza mashya yo kwirinda COVID-19 aheruka gushyirwaho tariki 14 z'ukwezi gushize kwa 12 kuri iki cyumweru muri aya makuru twakurikiranye uko amabwiriza nk'aya ngaya mashya ari gukurikizwa mu nsengero John Bicamumpaka wiriweho Mireho Alphonse Munana Yego mu nsengero ubwirinzi bwitaweho butengwa icyorezo kirindwe harike nibyo kubaho ibyo gukomeza kubukwirakwiza mu ngamba zashyizweho abakristo icyo nabanza kuvuga nuko abakristo bamaze kubyumva cyane cyane abajya gusenga ndetse muribuka ko insengero zigeze zifunze hanyuma zikaza gukomorerwa akagenwa umubare w'abagomba kwitabira gusenga ariko nanone haza kubaho no kubasaba kubahiriza amabwiriza babasaba gushyiraho inkarabiro izo bazishyizeho ariko banabasaba ko abakristo bagomba kugenda bambaye udupfukamunwa kandi bakajya no kuri izo nkarabiro koko bagakaraba twabashe rero kuzenguruka mu nsengero zinyuranye mu matorero yine ibyo twabonye ni uko abakristo babyumva barinjira uburyo bwo kubapima umuriro hanyuma bakajya gukaraba ariko bakinjira bambaye agapfukamunwa bamara hanyuma bakinjira bagasenga ariko muri ubwo buryo bwo gusenga nabwo bagomba kwicara bahana intera ntago murabizi ko hajyaga habaho kera guhoberana gusuhuzanya ibyo ni nk'umuco baretse burundu hanyuma
kindi bagomba kuza nuko bagomba byanze bikunze mu gutaho uribuka muribuka ko mbere abantu bajyaga basezeranaho bakegerana bakagirana amakuru ariko mu nsengero abashinzwe abigisha ari abapasiteri cyangwa se abapadiri baba babwiye bati mutahe muve no mu nzira mwe kugenda mutinda mu nzira hatabaho n'uburyo bwo gutindana cyangwa se kwanduzanya ikindi babigisha n'ayo mabwiriza uko ateye buri bakinjira barabibibutsa ndetse bajya no gutaha bakabibutsa ibyo rero no nibyo twagiye tubona ikindi twabonye nuko insengero zose zashyizeho abantu basa naho bashinzwe umutekano cyangwa se protocol babibutsa bagenda babahwitura ibyo bagomba gukora ibyo rero abakristo bose bagiye babyumva ku buryo navuga ko muri rusange amabwiriza yacengeye mu bijyanye n'insengero ndetse n'amatorero cyamumpaka urakoze murakoze cyane Afonso naho mu buhinzi hirya no hino mu gihugu hari abaturage batugaragariza yuko bahangayikishijwe ubu ngubu no kuba imbuto bari gutera ngo ari ubwoko bwazo batera bagategereza nk'ibigori ko byaheka cyangwa se inzuzi nazo ngo zizatere babone ibihaza ariko bagaheba ni ikibazo cy'imbuto mugenzi wacu Jean Paul turatsinze nawe ari gukurikirana mu buhinzi bakaba bagaragaza rero ngo iki ibi ngibi byaba biri guterwa n'imbuto zitameze neza nawe akaba ari inkuru haza kuza garukaho ku buryo burambuye naho byandi makuru hari abaturage mu murenge wa Nyabirasi mu karere ka Rutsiro nyuma yo gusoza umwaka w'2020 uherutse kurangira bahawe amashanyarazi ku nshuro ya mbere ubu aba baturage rero bakaba bavuga ko batangiye kuyabyaza umusaruro banashingiraho uburyo bwo guhimba imirimo mishya irimo gusudira kugusha ndetse n'ibindi ni mu gihe ubuyobozi bw'uyu murenge bwo busanga yanga yari amahirwe abashoramari batapfusha ubusa mu kurushaho kongera agaciro ibikomoka ku buhinzi ubworozi ndetse n'amashyamba biboneka muri aka gace reka inkuru ku buryo burambuye tuyibaze Sabuni Olivier Bikorimana Jean Maurice tumusanze ari mu gikorwa cyo gusudira inzugi n'ibindi bikoresho mu gasantere ka Muga gaherereye mu murenge wa Nyabirasi ni mu karere ka Rutsiro n'umwuga avuga ko umutunze n'umuryango we cyane ko ari wo umuha amafaranga amufasha kuwitaho no kuwuteza imbere asobanura kandi ko gutangiza iki gikorwa cyo gusudira yabitewe n'amahirwe yo kubegereza amashanyarazi bari babonye ku nshuro ya mbere bituma yihangira umurimo cyane ko n'abaturage kugira ngo babone iyi service bakoraga ingendo stari munsi ya masaha 6 uwo byaratworoheye no kuvuga ngo niba keneye urugi ambonera kugihe atiri watega ngo icyumubyizigwe ngarajya ngarashyira magani madepanse kandi ibyo bikoresho akeneye akabibonera kugiye ngo kwabyifuza kuko nange ngerageza kwirinda guhemukira abantu we n'abagenzi be basobanura ko kuva aya mashanyarazi yabegerezwa yazanye impinduka nyinshi mu buzima bwabo bwa buri munsi zirimo kwihangira imirimo inyuranye irimo iyo gushinga ibyuma bisya ibigori amasaka ndetse no gushinga salo zitunganya imisatsi n'ibindi ibisa no kwiyogoshesha rwose n'ungura abona kumva kwiyogoshesha mu kanya mu gihe cyo kwiyogoshesha byasaba kongera muri mahoko twavaga hano tunaniwe tukajya kubetesha imahoko ariko ndabona ubungubu iterambere riri kutwegera umuriro waraje ubu turi kubetesha Nyabirasi ni umurenge bwa mbere wari ugezemo amashanyarazi muri uyu mwaka wa 2020 igikorwa abaturage bawuturiye bafataga k'inzozi kuri bo mu gihe nta n'ipoto n'imwe yaharangwaga turashima Muzehe Kagame Paul waduhaye umuriro haga mu mwijima nta bintu atadukoreye nta byo pe n'abamufashe kubidushyikiriza kugira ngo nabo bitarageraho kize ko bizabageraho kabisa umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Nyabirasi niyo dusenga Jules asanga ari amahirwe akomeye kubashora mari kubera imiterere y'akagace iri mu buhinzi n'ubworozi ndetse n'amashyamba gushinga inganda zongerera agaciro umusaruro mu rwego kwiteza imbere umurenge urimo amashyamba menshi ku buryo ibikomoka ku biti byatunganyirizwa hanga nabyo byashoboka mu byukuri navuga ngo amahirwe ni menshi iyo tuvuze twavuze ku mukamo w'inka angaha numwe mu mirenge ifite inzuri nyinshi haboneka birumvikana n'amata menshi ubuyobozi bw'uyu murenge wa Nyabirasi buvuga ko mu mezi hafi 9 amashanyarazi ahageze mu ngo zigera 6795 ziteganyijwe gucanirwa izigera kuri 400 nizo zimaze kubona naho izigera ku 115 zimaze gukorerwa installation Sabuni Olivier mu karere ka Rutsiro
Reka dukomeze n'aya makuru. Jean Paul turatsinze, kubera iki abahinzi bari kuvuga ko bari gutera imbuto zitandukanye nk'ibigori ntibiheke cyangwa se inzuzi ntizizana ibihaza, baravuga ko biterwa n'iki? Muhire, icyo nakubwira, ubu ngubu ngeze mu karere ka Bugesera, noneho hari ikibazo gikomeye cy'imbuto ya watermelon, biriya bikunze kwera imbuto zitandukanye, ho barakugaragariza ko bahawe umurama wabyo, ariko ku buryo icyo biri kwera ntago bazi ibyari byo, ko bakagaragaza ko hari ikibazo gikomeye. Yenda bo barabizi uko ikibazo gihagaze, ndagira ngo mbabwire umurama mwahawe umeze gute, biri kwera ibimeze bite, ikibazo kiri nige. Murakoze, twebwe otona zaduka zadutse zera neza, wahinga kateramo umuti bita dudu na detane bikera nta kibazo. None tugize kuri manda ya kabiri ari byo duhinze, ubu worahinga nkaho yakweze igakomeza irurumba, aho kugira ngo iteze twaduteze nyine watermelon igakomeza irurumbira kwera gusa ntizeho. Kibazo rero dufite, nimba ari umwayi mubi waze kuri namba ya kabiri, nicyo kibazo cyaba cyarabayeho. Uri kuvuga ngo babahaye umurama umeze nk'imitanga, bimeze bite? Reka murakoze, imirama baduhaye ntabwo tuzi ubwoko bwari bwo. Mbere twarahinze turasarura, ariko ubu ngubu nayo umuntu yashoye ntabwo azagaruka. Umuntu aratera meloni zikarurumba zikagunduka cyane, ugize amahirwe yo zigundutse, noneho imbuto zajya kugira ngo zizeho zigahunguka, ahandi ugasanga zabaye umuhondo. Imirama bazanye ntabwo tuzi ukuntu zitwaye, nta nubwo tuzi ukuntu bimeze rwose. Ese ni bande babahaye imirama? Murakoze, njyewe nitwa Munyaneza Sanuwe. Murama ndagenda nkagurira kwa Nyasi, nkagura igikombe cy'162, nkaza nkagitera wenda ubushobozi ufite n'ubushobozi bwo guhinga igice cya hegitari, ariko nkakoresha wenda na moteri ebyiri kugira ngo ndebe ko izo mbuto nazuhira. Urumera ari rwiza mu kinogo, ariko iyo rumaze kumera rwegeye hejuru gakeya, rugeze mu gihe cyo kuranda, rutangira gusara. Iyo rumaze gusara, ese abagoronome bababwira ngo iki? Goronome we iyo tuhageze wiwe aratubwira ati genda utere uyu muti, n'uyu akubwira dudu genda utere imiti y'amafumbire, hari imiti twazanye ubu ngubu igifunitse, ati genda ushyiremo muri ubu buryo wenda bizakira. Ukongera ugasubira ati ibiyanze byananiranye, imiteja igahunguka yose yose, ukabona ahubwo izo ziriruka nka zigahuza umurimo, ukajya ubona nk'amahuru nk'ibitange ibihuru. Jean Paul, munana icyo nakubwira, yego, ni ikibazo kiri kugaragara hirya no hino, aho cyane cyane no ku mbuto y'ibigori uri gusanga abaturage barahawe imbuto, ugasanga ibigori birameze nta guheka, ugasanga soya nazo zibaye uko nguko zibaye nk'ibihuru. Iyo bari kwibaza ese ni imbuto zitujuje ubuziranenge, ubwo rero turacyakurikirana kugira ngo ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RAB gisobanurire aba bahinzi ikibazo kiri hehe, ese hakorwa iki? Ubwo turaza kubigaruka mu makuru yacu. Turagushimye kandi nabo bahinzi mwaganiraga, byumvikanye. Mu rwego rwo kwirinda indwara zandura zikumirwa n'urukingo, Minisiteri y'Ubuzima irasaba abaturarwanda gukingiza abana kuva umwana akivuka kugeza afite amezi 15, ni ukuvuga umwaka n'amezi 3. Mubyeyi rero, rengera ubuzima bw'umwana wawe, uzirikana ko agomba guhabwa inkingo zose kandi ukubahiriza ingengabihe y'ikingira. Umwana akivuka akingirwa igituntu n'imbasa, yageza ku kwezi n'igice agakingirwa imbasa, impiswi ziterwa na rotavirus, kokorishi, ishobora guterwa na virusi yo mu bwoko bwa hemophilus influenza, tetanus ariko gakwega, akaniga, umwijima wo mu bwoko bwa B, n'umusonga uterwa na pneumococcus. Iyo umwana yujuje amezi 2.5 yongera guhabwa za nkingo zose yabonye cyuzuza ukwezi n'igice, ni ukuvuga urukingo rw'imbasa, impiswi ziterwa na rotavirus, kokorishi, mu gihe ishobora guterwa na virusi yo mu bwoko bwa hemophilus influenza, tetanus, akaniga, umwijima wo mu bwoko bwa be, n'umusonga uterwa na pneumococcus. Ku mezi 3.5 umwana ahabwa igitonyanga ndetse n'urushinge bimukingira imbasa, hagakingirwa kokorishi, mu gihe ishobora guterwa na virusi yo mu bwoko bwa hemophilus influenza, tetanus, akaniga, umwijima wo mu bwoko bwa B, n'umusonga uterwa na pneumococcus. Ku mezi 9 umwana akingirwa iseru na rubeyore, ku mezi 15 nabwo akongera gukingirwa iseru na rubeyore. Umwana w'umukobwa ugejeje ku myaka 12 wakingirwa kanseri y'inkondo.
inkondo y'umura mu rwego rwo gukoresha ikoranabuhanga muri serivisi y'ikingira ababyeyi baributswa kwitwaza indangamuntu mu gihe cyose bajyanye umwana kumukingiza kuko yifashishwa mu gutanga umwirondoro w'umwana iri koranabuhanga kandi rizifashishwa mu gukurikirana neza ku mwana atacikanwe na gahunda yahawe yo guhabwa urundi rukingo mubyeyi zirikana kandi kubika neza ifishi y'ikingira kubera ko ikenerwa mu gukurikirana ubuzima bw'umwana unayitwaza igihe cyose umujyanye kwa muganga ubu butumwa mubugejejweho na Ministeri y'ubuzima ibinyujije mu kigo gishinzwe ubuzima mu Rwanda RBC Mugushya mu bikorwa gahunda ya guverinoma y'u Rwanda yo kugeza amashanyarazi kuri bose bitarenze umwaka wa 2024 aho 48% bazaba bafite amashanyarazi adafatiye ku miyoboro migari Societe y'u Rwanda ishinzwe ingufu REG ku bufatanye n'abikorera bakomeje korohereza abatuye hatagera imiyoboro migari bagezweho amashanyarazi akomoka ku mirasire y'izuba mu ngo Solar Home Systems cyangwa se ku nganda nto Mini Grid aya amashanyarazi y'imirasire akoreshwa mu gucana mu ngo kumva radio kureba televiziyo gusharija telefone ndetse n'ibindi bitandukanye naho nano zigatanga amashanyarazi afite ingufu zifashishwa mu gucana mu ngo ku byuma bisya ibyububaji gusudira ndetse n'ibindi ku bufatanye bw'inzego za leta niza bikorera hateganyijwe inkunganire mu buryo bwo korohereza bifuza kubona aya amashanyarazi adafatiye ku miyoboro migari ku bindi bisobanuro mwahamagara kuri izi nimero zikurikira 0788 35 783 cyangwa se 0788 63 83 10 Hirya no hino ku isi ubusanzwe gusoza umwaka no gutangira undi byabaga ari ibyishimo abantu bagasabana ku buryo bwose uko bashoboye gusoza 2020 no gutangira 2021 ariko byose ko byagenze si henshi ijoro rishyira umwaka mushya ryaranzwe n'urusaku rw'ibyishimo abantu bari bamenyereye ndetse nake byabaye byakozwe abantu babirebera mu madirishya y'inzu zabo kuko henshi batari bemere guhurira hanze ari benshi ku masaha kuza y'ijoro impamvu na yindi ni icyorezo cya COVID-19 gisa n'ikigaruriye umwaka w'2020 iki cyorezo ariko ni cyahagaritse umuhango usanzwe mu bihugu byose aho abayobozi babyo bifuriza umwaka mushya abo bayobora ndetse bakanatanga icyerekezo ku mwaka babinjiyemo ubutumwa bwatanzwe hirya no hino ku isi mu ntangiriro za 2021 bufite byinshi buhuriyeho kugira icyizere cy'ejo hazaza guhuza imbaraga kwirinda kubanya mwigendaho kubakira ku masomo yavuye mu mwaka w'2020 n'ibindi izo ni ingingo bakuru b'ihugu benshi bahuriyeho perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yifuriza umwaka mushya abanyarwanda n'inshuti zabo yerekanye ko bishoboka ko 2021 yaba nziza kuruta 2020 yerekana ariko ko hari icyo bisaba dutangiye uyu mwaka mushya dufite icyizere kuko u Rwanda rwageze kuri byinshi nubwo twahuye n'ibibazo bidasanzwe mu mwaka w'2020 ibi bivuze ko dushobora gukora n'ibirenze igihe iki cyorezo kizaba kitagihari isomo twakuye muri uyu mwaka ushize nuko iyo twitwaye neza tugashyira hamwe nta cyaduhungabanya twese tugomba gukomeza kuba maso mu mezi ari imbere igihe urukingo rwa COVID rutaratugeraho kubera imbaraga zanyu ubushake no gukunda igihugu twese dufite uyu mwaka utangiye uzaba mwiza kurusha uwo dusoje twirinde rero buri wese yite kubandi Icyizere cy'ejo hazaza kandi cyumvikana mu ijambo perezida w'u Rusiya Vladimir Putin yagejeje ku baturage b'igihugu cye ashimangira ko abantu badakwiye kwemera gutsindwa Дорогие друзья, всего через несколько минут 2020 Bavandimwe nshuti umwaka w'2020 urarangiye igihe twawinjiragamo twese twatekerezaga kandi twifuzaga impinduka nziza nabashobora gutekereza ingorane zari zidutegereje Ikigaragara nuko uyu mwaka udusigiye umutwaro uzaturemerera imyaka myinshi wakomereye muri wese muri twe dutera akababaro n'ibibazo byinshi by'ubukungu abatari bake kandi ubasize batakaje ababo umwaka ushize udusigiye icyizere cyo kurenga ibihe bibi kubera umuhate w'abagaragaje ubumuntu n'ubunyamwuga mu byo bakora
watweretse kandi akamaro ko kwizera no kurangwa no kuri mu mibanire y'abantu no gukundana. Ingorane n'ibibazo by'ingutu bigeraho bikarangira, amateka arabitwereka. Ibidukiza bikanadukomeza ni ukugira urukundo, ubwumvikane, kwizerana no gufashanya, kandi ibyo bihoraho. Niyo mpamvu nifuza ko ingorane zaranze umwaka ushize twazisiga inyuma, maze tugasigarana gusa ibyiza twabonye muri buri muntu. Uyu munsi birakwiye ko twigirira icyizere, tukirinda gucika intege imbere y'ibibazo, kandi tugakomeza ku bufatanye bwacu. Niryo pfundo ry'insinzi ya twese mu bihe biri imbere. Ndizera neza ko nidufatanye ibyo tuzabigeraho, tukongera kubaho ubuzima busanzwe. Ibyo n'imbaraga nyinshi twazabasha gukemura ibibazo byose Uburusiya bugomba kurangiza muri iki kinyejana cya 2021. В наступающем третьем десятилетии 21 века. Перезида Ушинуа Ши Цзиньпинг, а и через тебя COVID-19 cyatangiriye, we yerekanye ko igihugu cye kugeza ubu gihagaze neza, kandi kigeze kuri kirenga ingaruka zatewe n'icyo cyorezo. Nawe yongeraho ko abatuye isi bakwiye gufatanya kugira ngo barusheho kujya mbere. 2020 wari umwaka udasanzwe. Igihe icyorezo cya coronavirus cyadukaga, twakirwanyije n'umutima w'ubuvandimwe n'ubufatanye ku nyungu z'abaturage, kandi turengera ubuzima. Imbere y'icyo cyago twafatanye urunana, maze n'imbaraga nyinshi duhitamo kureba imbere, dukomera ku nshingano zacu. Twasangiye ibihe bigoye, twitanga tutizigamye, maze tugoboka abari babikeneye. Iyo umuntu ari mu nzira nziza abona abandi bagendana. Abatuye isi yose bagize umuryango umwe. Ingorane twahuye nazo mu mwaka ushize zarushijeho kutwumvisha ko abatuye isi basangiye gupfa no gukira. Inzira cyari ndende kugira ngo iyi virusi itsindwe burundu. Ibihugu byose bikwiye kurangwa n'ubufatanye, abaturage bose nabo bakagira umutima wo gushyira hamwe kugira ngo tubashe kurenga bwangu ingaruka zatewe n'iki cyorezo, bityo twubake isi ibereye buri wese. Usibye COVID-19, umwaka w'2020 ku mugabane w'u Burayi by'umwihariko waranzwe n'ibibazo by'ingutu nyuma y'uko Ubwongereza bwikuye mu muryango w'umwe bw'u Burayi. Minisitiri w'intebe w'Ubwongereza Boris Johnson we yishimira ko igihugu cye ubu kigiye kwifatira umurongo ngenderwaho kitarebye ibindi bihugu. We're coming to the end of 2020, a year in which the government was forced to tell people how to live their lives, how long to wash their hands. Dusoje umwaka w'2020, umwaka byabaye ngombwa ko guverinoma ibwiriza abantu ukuntu bakwiye kubaho ubuzima bwabo, igihe bagomba kumara bakaraba intoki, abari abantu bagomba guteranira mu rugo. Umwaka twabuze benshi cyane twakundaga kandi bagiye tukibakeneye. Turagenda duhindura ingamba zo guhangana na COVID-19 ku bw'ineza y'abatuye isi. Tuzi neza ko intambwe ikiri ndende kubera ko duhanganye n'icyorezo cyihinduranyije, bikadusaba kuba maso kurushaho. Gutangira ku mwaka wa 2021 ni igihe gikomeye cyane ku gihugu cyacu. Ubu noneho dufite uburenganzira bwo gukora ibintu mu buryo butandukanye, ndetse byaba ngombwa tukanabikora neza cyane kurusha abavandimwe bacu b'Abanyaburayi. Dufite uburenganzira bwo gukora amasezerano y'ubucuruzi uko dushaka hose ku isi. Ubu dufite ubwigenge mu biganza byacu, nahacu kubukoresha. Rero ndatekereza ko 2021 uzo mwaka tuzabasha kugaruka ku migenzo y'ubuzima bwa buri munsi twari tumaze gutakaza, nko kujya mu tubyiniro, kureba sinema, konseri, kujya muri resitora cyangwa se guhana ikiganza n'abo dukunda mu buryo butunyuze. Ibyo ariko biracyari kure yacu. Imbere yacu hari ibyumweru n'amezi bikomeye, gusa turasa naho wenera kure icyezezi cy'iherezo ry'urwo rugendo. Ariko ikiruta byose ni uko tureba neza uko tuzagerayo. Ibyo ni byo bimpa icyizere gihagije muri 2021. And that is what gives me such confidence about 2021. Perezida w'u Fransa Emmanuel Macron nawe yunga mu ry'abayobozi bagenzi be, akavuga ko abatuye isi nibahuriza hamwe imbaraga zabo bazava mu marira yaranze 2020 bakaba mu munezero. By'umwihariko Perezida Macron ahamagarira Abanyaburayi kwirinda ko gutandukana n'Ubwongereza byabaca intege. Ce soir, nous ne vivons pas un 31 décembre comme les autres. Là où, dans nos villes et nos villages, l'heure est d'habitude au grand rassemblement, ils sont cette année interdits par les mugoroba wa tariki 31 Ukuboza itandukanye n'izindi aho abantu babaga bateranye mu mikino mu byaro byacu, icyorezo kikaba cyarabitubujije. Mu ngo zacu hari ibyishimo bike ugereranyije n'uko byahoze. Umwaka wa 2020 urangiranye ibyawuranze gukoresha imbaraga nyinshi
n'imbogamizi twahuye nazo ariko mfite icyizere kubera ibyemezo nagiye mfata ndetse no kwigomwa nagiye mbasaba ndize ntashidikanya ko twakoze amahitamo nyayo mu bihe byari bikwiye nkabagira ngo mbashimire umutima wo kumva neza inshingano watumye turokora ubuzima bwa benshi bikaba bitumye twihagararaho imbere y'iki cyorezo kurusha ndetse n'ibihugu byinshi nibyo umwaka wa 2020 waratugoye watwibukije imbaraga nke zacu unigiriza nk'abyumwihariko ku banyantege nke ariko byatumye twese turushaho kunga ubumwe no kwiga byinshi uyu mugoroba Ubwongereza buba igihugu cya mbere kivuye mu bumwe bw'Uburayi mu minsi mike ishize twasinye amasezerano azagena imibanire yacu nabwo turengera inyungu zacu inganda zacu abarobyi bacu ndetse n'ubumwe bwacu nk'Uburayi Ubwongereza buzakomeza kuba umuturanyi wacu inshuti yacu n'umufatanyabikorwa wacu ayo mahitamo yo gutandukana n'Uburayi yabyawe n'ibibazo Uburayi bufite ndetse n'ibinyoma byinshi no kwizezwa ibidashoboka byagiye biba uyu mugoroba reka nongere mbabwire ko hazaza hacu mbere na mbere ari aho Uburayi aho hazaza heza hazaturuka ku Burayi bwunze ubumwe bukomeye bwigenga aribwo twubatse muri 2020 twabashije kumvisha Ubudage n'ibindi bihugu by'umwe bw'Uburayi ko hakenewe gahunda yo kutuzahura dufata umwenda rusange kugira ngo turusheho gutegura neza ahazaza dusangiye twinjira neza mu ikoranabuhanga no kurengera ibidukikije ariko tunahanga imirimo myinshi ishoboka ku rubyiruko rwacu uyu mwaka wa 2020 ntiwaranzwe gusa n'icyorezo nubwo cyahinduye ubuzima bwacu bwose ko byagenda kose 2021 tuzagomba guhangana n'ibibazo byabo by'ubuzima by'ubukungu by'imibereho myiza ibyerekeye iterabwoba ibidukikije ibyo byose ntibirangira n'itariki ya mbere Mutarama amezi ya mbere y'umwaka azaba agoye icyorezo kizakomeza kujegeza ubuzima bw'igihugu cyacu kubera ko twiteguye muri 2021 tugomba kuzakimura ibibazo bidutegereje dukomeze tuba abantu bunze ubumwe barangwa n'ubufatanye bishimira amateka yabo indangagaciro n'umuco by'igihugu cyabo bizeye ko hazaza hazaba heza hakarangwa n'iterambere fier de son histoire de ses valeurs de sa culture confiant dans l'avenir et le progrès muri leta zunze ubumwe z'amerika 2021 isanze uyobora iki gihugu Donald Trump agiye gusoza manda y'imyaka 4 ariko kugeza ubu akabavuga ko yibwa amajwi mu matora aheruka ku rundi ruhande Joe Biden watsinze amatora akaba yitegura gutangira imirimo ye nk'umukuru w'igihugu cya leta zunze ubumwe z'amerika yagize ati ubu ibibazo bitwugarije nk'igihugu ntabwo birangira mu ijoro rimwe ngo biveho oya ariko dutangiye umwaka mushya wonuzi icyizere gishya cy'iminsi nsanga igomba kuba myiza ni nyuma y'umwaka wose urangiye mu mibabaro igihombo no kubura abantu n'ibintu none ni mureke dushyire hamwe twivure dukire ubundi twubakiye tuniyubake muri 2021 umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres we yatangiye umwaka mushya yibutsa abatuye isi ingorane nyinshi bagomba guhangana nazo batiyibagije icyorezo cya COVID-19 ku munyamabanga mukuru wa Loni isi ngo ni nk'inzu y'umuryango umwe buri wese agomba guharanira kubaka no kubungabunga Dear friends, 2020 has been a year of trials, tragedies and tears. Bavandimwe nkunda 2020 wabaye umwaka w'ibyago n'amarira. COVID-19 yahinduye ubuzima bwacu ihiri isi mu bubabare bukomeye. Twatakaje benshi mu bo twakundaga. Ubukene, ubusumbane n'inzara byongeye kuzamuka. Akazi karabuze none imyenda iragenda ituremerera. Abana barababaye. Ihohoterwa rikorerwa mu ngo rirushaho kwiyongera. Umutekano mu cyo uragenda ukwira hose. Ariko umwaka mushya utangiye turabonamo icyizere abantu baragenda barushaho gufasha bagenzi babo ndetse bagafasha n'abanyamahanga niturangwa n'ubumwe tugafatanya iki cyizere kizakwira isi yose kandi ni isomo ry'umwaka mubi turangije imihindagurikire y'ikirere na COVID-19 n'ibibazo bizakemurwa ari uko twese dushyize hamwe bukaba ari uburyo bwadufasha kugera ku iterambere rirambye mureke dufatanye twubake amahoro hagati yacu tunubake amahoro hagati yacu n'ibidukikije duhangane n'imihindagurikire y'ikirere duhagarike ikwirakwira rya COVID-19 duhindure 2021 umwaka wo gukira gukira ingaruka za virusi yica tuzahura ubukungu bw'ibihugu byashigishwe turandura amacakubiri dutangire kuvura uyu mugabane wacu uyu niwo mwanzuro ukwiye twafatira 2021 and starting to heal the planet that must be our new year's resolution for 2021
ubutumwa bw'abakuru b'ihugu werekana ukuntu abatuye isi banyoteye gusubira mu buzima busanzwe bukanashimangira ko kubigeraho bishoboka gusa bigasaba kudacika intege ngo badohoke ku ngamba zabafasha kurenga icyorezo cya COVID-19. Jean Damascene Manishimwe mbifurije ishya n'ihirwe muri 2021. Muri Tanzania abantu batatu nibo barayo bapfuye abandi 666 barakomereka mu mpanuka ya gari ya moshi yerekezaga Dodoma naho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika miliyoni nyinshi z'abaturage bakomeje kwifatanya na Bwana Larry King umunyamakuru w'icyamamare cyane mu babayeho bose muri iki gihugu ndetse ari no mu bambere mu banyamakuru bamenyekanye cyane mwisi Larry King ubu ngwafite imyaka 87 y'amavuko akaba yanduye COVID-19 ibiganiro byacu birakomeje andi makuru ni Samoya